Ni kama kawaida, ndetse n'uko bisanzwe. Natwe turatangiye. Barakatul belegu. Uri kumva ikirimi wakabyara tugiye kurema muri filime yacu? Umva ikirimi. Dabro kolezi. Twatewe, ni muswabari, ibintu byakomeye. Kalan. Mu ishyamba baduteye. Barakatuludu. Baduteye. Urumva ikirimi? Uri kunyumvira ikirimi? Cya kirimi kibabona ba Junior. Junior akunda kugezwa yavuga. Urumva ikirimi? Akanya filime bayise Abasangwa Butaka, igice cya mbere. Akenshi ibi bintu bikunda kugezwa wabisanga nanone mu mashyamba ya Amazon. Amazon, ba bandi ushobora kugezwa wasanga ba bandi uzareba abantu b'abanya Amazonia. Iyo mugiye Dutangire hakuno, bageze dutangiranye n'abakerarugendo. mwanjye kugira ngo Abakerarugendo dutangiranye nabo hakuno bari bagiye mu mashyamba. Rero twagenda. Kandi barakubwira ngo akenshi amashyamba y'ubu aravuga. Tiyo. Iyo atagenda aranyeganyega. Sasa hakuno barakwereka hari amahembe. Nyinshi zishobora kubajya. Hari abakoboyi bari ahangaha. Ukana n'umuruho nge. Kandi Senyabwugugu mwene Rugumbashi yivugira Igiswahili cyo muri Kongo, hano muri Zamburi. Dushimye ko tuba. Twumvishe ibyo urimo kutubwira, ahubwo we tuyobore tugende tujye kureba amashyamba. Sasa abasore, bya bintu by'urubyiruko by'iki gihe, ko turana n'ibikoresho ufite byatuma. Bagiye mu mashyamba, bagiye mu butembere nyaya basi. Ariko se aya mashyamba nta kintu mwumva buriya muri aya mashyamba? Yewe uhako. Hagiye nshinzwe nkanjye Senyabwugugu mwene wa Fene mwuzukura 40 nyenda ndabajyana, ni komanda, ndabajyana. Niko kuri nakubwiye. Eka kandi ndababwiza ukuri, ndabajyana. Okay, mwakoze. Ntari murakoze. Hamwe iri shyamba watubwiye ngo twitwaze udukoni. Harya ngo aya mashyamba ngo tugende twitwaje inkoni buri? Ese nitwo turagufasha kuba waturinda izo nyamaswa? None se izo nkoni? Umugabo uri ahangaha Imeze. ubanza iri shyamba arizi. Kugira ngo Ababwiye ko bagomba kugenda bitwaje ikiboko, ikinyafu. Menyereye. Hari igihe nyine bagera imbere ugasanga bakubitanye n'intuza. Muza. Nawe urabyumva. Kugira uko Ibintu bikaza kwivangavanga. nyereramo yakishingikiriza kugira ngo Akomeza kubaha ubusobanuro. cyo kuba yakura. Ngo nta bakerarugendo bagerageza ko batembera. Genda. Gusa kurikira nako kari ku itangiye cyangwa se kuri Alpha. Gusa aya mashyamba arimo abantu bagenda. Iyi! Nakwiye ngo amashyamba agira ba nyirayo, amashyamba agira ba nyirayo. Umva akaruru, umva akaruru, yewe ga yewe, umva akaruru hakuno nkeya. Basi bayise Abasangwa Butaka. Kumbe hakuno abavuze ko ari ba nyiri amashyamba, sinaba mbeshye, hari abaje kuyatembera, hari n'amashyamba kandi ubwayo afite ba nyirayo. Aya basi reka turore there, yeah. Aya mashyamba, ariko aya mashyamba arimo imimbwiti, harimo ba kadugara, kandi amashyamba afite na ba nyirayo. Aba ngo baje gutembera. Bano nafoto iki? Amwana, reka mbanze marya agapica, reka arya agaselfie. Giti nacyo nda. Ameze nk'aho mugabo witwa Abudu w'aho ngaho za Ngororero iyo ngiyo. Aya mashyamba ariko ubu aya mashyamba bafite abarimo kugeza uko babaherekeza muri aya mashyamba. Zarahisha. Ni abashinzwe nabo aya mashyamba kuba batembereza abakerarugendo mu mashyamba. Reka twerekeze, tubaherekeze bajye gutembera, babanze barebe amashyamba ukuntu ameze. N'aya basi reka turore. Ntabwo ubundi utararibwa ngo ntabwo amenya kugira gute kurinda. Byiza. Amaze murebe ibyiza bitatse ishyamba ry'igihugu cyacu muzi. Mana we, yewe we, icyakubwira abakobwa si bo bafite imyiryo. Turagera hariya. Yari atubwiye ni hakurya nk'aya. Basi bagiye muki? Bagiye kurya ubuzima, bagiye kurya isi. Ari abantu. Ngo nawe ngo bazatembera, bagiye kubwira abantu yuko batembereye mu mashyamba. Reka turore. Ibariye cyane. Aya basi. Abantu benshi ndayizi. Umva ikiganiro ni icy'abana bo muri primaire. Ariko se ubu koko tuvugishije ukuri, Zongolo wateka. ntiwagira umva ikirimi hano? Uranyumvira? So watumye ya nyamaswa y'inumva incika. Urumva ikirimi? Ubundi se nashaka kuba navuga iki? Ahubwo mwagiye mureka iyo miti yanyu bafite iki? Umva ikirimi, barimo baravuga ikirimi shaho, my friends. Wumva ikirimi? Uri kumva ikirimi? Mwibuke ibikwiriye tugomba kugeza uko twakora. Uri kumva ikirimi? Uri bumvishije ikirimi? Ni abasangwa ba hano. Barabazi muri aya mashyamba, ntihazongere kunyemeraho, twese turagashoboye. Aya basi, hari abandi baje gutembera muri aya mashyamba bitwaje amatelefone, sinzi ngo n'utuntu dufata amajwi. Ariko aya mashyamba, aya basi, ngabo reka turore. Oho. Nta kibazo. Ubundi Umunyarwanda yawuciye neza, utaranigwa agize gute ngo ntabwo amenye ko ijuru riri hehe. Reka turore. Ariko bana, nanjye nzabikora. Bana bafite ururimi rwamo kugeza uko bavuga ngaha ni ikirimi. Iyi aya basi, Robert there, ndabakunda ndetse na kama kawaida. Abasangwa butaka, igice cya mbere, partie ya mbere. Aya basi, sasa hakuno nk'ababaya bose baba bamenyera amashyamba yabo. Yakomeje gutambuka, hari akantu yabonye, ni ibintu bimeze nk'ibikopo by'amazi. Iyi. Ari kwibaza ibintu byamucanze. Ariko se iki nimba ari igiki, amashashi harimo n'utundi tuntu dutandukanye. Ah. Ah. Ni ba nyiri mashyamba, kuko no kubona gusa ikintu cy'igicupa birimo biramucanga, ni ikibazo. Aba bakomeje, ubayoboye ninde? Ni Veni, umwuzukuru wa 40 Kagambage. Ah, nimusonge mbere twende gutaburiya swingi dutaburiye. Biba nabi. Ah, nimugende. Bamwe babwiye ngo batware ibiti barabyanga, kandi nyamwanga kumva ngo yanze kwambara isogisi. Ikibazo iyo Kurikira agafilime. Aya basi, bazanye amahembe, dore amashami. Icyatwaye mu nda cyazanye rivansi. Oho. Alo, ako aya mashyamba. Ibi biribwa. Ariko ujya ku mashyamba ba kominari baguherekeza bafite n'imbunda, biba bivuze ko nabo ubwabo ayo baba bayubaha. Barakomeza, barakomeza. Mwana, ibintu biki utuzaniye ba? Ah, ni boro mbonye hakurya iriya, ntabwo ari ibintu biryana. Namwe nimurebe do, ni ibintu biri aho, ntabwo biryana. Barimo kuvuga ikindi kirimi, nimba ari ikirimi cyo muri Karahari. Eba, ibi bintu byanyobeye byari byo, nimba ari ibiki simbizi. Mwene sagatwa, sinakubeshya kabisa, ibi bintu simbizi. Muhaguruke mujye gushakisha, basanga aha ngaha harimo n'utundi tuntu mwana. Oh, cyangwa se n'abantu baduteye. Buri kintu gishyashya mu mashyamba yawe urakimenya. Nibajye kureba barebe ibintu biri aha ngaha, wasanga harimo n'ibindi bintu bishyashya biri muri aya mashyamba. Nyamara muri aya mashyamba, ikintu cya mbere twabashe kugeza uko twamenya ni uko harimo abandi bantu baje ngo gutembera, baje mu butembere. Kandi amashyamba y'ubu, my friends, urebe ndebe n'uhumbye uhombe. Ndabakunda ndetse na ni kama kawaida, kandi ishyamba turacyari rimwe. Aya basi, ngabo. Ohoho. Barasonga mbere nsaba barabanza. Nawe nyereka ako ushoboye. Tubaye twatewe, urumva twatewe, twari ukuntu twishobora. Cece udafite amenyo mu ati vuga ngo twatewe, baravuga ngo twatewe, batewe. Nta rurimi ruba rurimi, ni muswa bari, muswa bari. Bino byakomeye, birashoboka yuko wasanga hano hantu byanze bikunze harimo abantu baje kuba batureba tu kabisa. Gusa muri aya mashyamba, abantu b'amashyamba nk'aba ngaba ntibajya babura igikurambere cyabo, ntibajya babura igikurambere, ntibajya babura igikurambere. Iyi! Nyaya basi, ababaya bakoze hakuno. Nimumbwire sha, muve hano, muve hano. Bafite igipfumu cyabo, igikonikoni cyabo. Gusa aya mashyamba nakubwiye ngo harimo ibindi bintu bitandukanye, harimo n'imimbweti ngayo. Nyaye basi. Wewe nani kama nayo? Wewe kama na. Wewe kama nayo. Nimutuze, nta kibazo. Uwo ni umubonye mo kugenda, simwaje gushyura amashyamba. Nimutuze, nta ribi. Aya basi. Aba ngo baje gutembera. Ngo baje gutembera. Batangira kurya selfie. Oho. Telefone ntizarikora. Ye mugabo, aha tubabarire kuko tugatambuka. Bahamagara ndetse tugatambuka kweli. Ubundi hakuno urimo kugezwa yatambuka hano akantu yabonye. Iyi ni imari, ni imboro. Iwabo aha ngaha bari imari. Reka nkujyanisha. Tubabarire koko iri Batangiye gusaba imbabazi. tarizi ukatubabarira koko Nk'abakerarugendo ariko hano baba bafitemo n'urwenya. Rwose njye ntinyimbwa, njye ntinya wiko wamubwiye ahantu. Ariko se nkawe veni umwuzukuru wa 40 mwatuvugani. Ariko wowe tuza nta Ko se ufite ikihe kibazo wa mugabo? Zishaka kukurya. Ngo baje gutembera mu mashyamba. Zishaka kukurya. Ngo baje gutembera amashyamba. Wamubwira. Mugenzi we atangira gufotora. Dodo wamubwira. Iri shyamba ni ribi cyane, mushaka mwasubira aho mugiye, aho mugiye. Yewe, mwasubiye aho muvuye koko mwakabyara mwe, ko ahantu murimo muragenda ni hagari. Imbere iri shyamba. Haragaye. Ishyamba ni ribi Ni ukuri njye mbabara, nta nubwo nzagaruka. Kandi abantu nk'aba ngaba mu by'ukuri wumve hari igihe bagutesha umutwe, ariko uyu munsi abantu. Ah, reka tugende bana. Ngo atinye imbwa bana. Aya basi. Baracyafite urwenya. Ungana na Oho. ubwabo. Amara twe ikintu twabonye muri aya mashyamba. Harimo abantu bafite ikirimi, baravuga ururimi. Ubwo Kandi ikirimi bavuga ari cya kirimi cyo kwa Master P. Baravuga ururimi. nta kibazo. Oho. Hano Muhumure bana. nta kintu, nta Ntaribi. Njye buri Ya. Aya basi. Se wa mugabo we, sibyo? Njyewe buriya iyo namusaba n'imbabazi, iyo namusaba imbabazi zirambwa zari ziratujya, urabona ibi bivuga bingana kuri. Kandi uyu mugabo sinzi ikintu apfana. Yewe. Ese wa mugabo, ibindi gusa buri wewe urabibona. Ubundi buri kwikanga gute? Ntuzi umuntu w'umugabo nkawe koko ufite intuzi ikiroso. Nose Kiratu. imbwa zari zije, sibyo? Wese Baba bazi kiriya. Kanuzi, sibyo? Kanuzi. Umugabo ati ariko se ibaze umuntu utinya imbwa. Nyamara ntabwo azi ibiri imbere ngo bimeze gute. Kuzitinya uri kuzi. Aya basi. Sawa. Atinya imbwa. Abakobwa ngabo ni amahembe, ngo ni amashami mu Kinyarwanda cyiza. Nta kintu wumva. Buriya mwemure. Nta kintu wumva buriya. Barakomeza. Kandi nyamara twabonye ikintu kiri muri aya mashyamba. Nyamara Imbwa z'ishyamba ni mbi, imbwa y'ishyamba Ari imbwa nanjye iri ku ari imbwa nanjye igikanganye n'indi. Imbwa n'ishyamba. Urumva ikibazo cy'umugabo hano. Twese Ntabwo ndongera baza ariko. Gira vuba. Nga baje gutembera amashyamba kandi niwe cameraman bafite. Oho. Aya basi. Iteka. Ah. Ikibazo. Ishyamba. Wewe gabanya ubwoba bana, reka tugende. Sinababwiye. Sinababwiye. Nyamara Areba bagenzi bacu babuze. abo twari turi kumwe dore ntabahari, sinabibabwiye. Mwasanga amashyamba atangiye kubarya. Ko ntibavuze ko aracunga umutekano wacu? None se Senyabugugu gusa wavuze ko ari buze kuducungira umutekano ariho ubundi. Nanjye ntabwo mbizi. Ah, kumbe dore abandi bibese. Ah, wacyana bigeze bakubwira yuko usa nka nyogokuru? Ah, wacyana. Ah, buriya bigeze bakubwira yuko uri nyogosenge wawe mwenda gusa? Yawe. Twaje kwibeta hakuno ku ruhande, abanza kubwira ukuntu iyo wisize igikotori niba nta buto bwakujyaho. Aya basi. Byabaganye. Aba bari ku ruhande barimo kwibaza ahantu bagenzi babo baherereye, kumva abandi bibere ku rundi ruhande bari kurya za selfie, bari kwiryagagura. Aha. Sinakubwira. Rero ko mu kanya bitarakora, njye ndi kubabwira ngo iri shyamba twisubirireyo. Sasa Ditogesi nawe ari kujya gushaka network ku rundi ruhande hakuno. Uyu we abonye abandi ari ku mapenzi yabo, nanjye njye kurya selfie. Agafoto wafashe wowe. Kandi selfie z'ikigezi rizarikora. Oho. Tujya. Kurikira. Bwira aho bagiye. Aya abo se abandi bari hehe? Uyu ari gushaka network zabuze. Tubwira. Network zabuze. Banjye bakaba babu Ishyamba barimo network. Byose uri. Ibintu byanze do. Senyabugugu nguwo Ditogesi yagiye gushaka network byanze. Umugabo afite ikihe kibazo wowe? Kurikira agafilimi. Ejo umutekano. Aya basi. Iri ni ishyamba. Aba bantu ni njyewe ushinzwe umutekano muri iri shyamba. Ngiye kubashakisha. Bite nguhereza abantu bawe. Reka nze mbashaka ubundi bazane. Dore abo barimo kuvuga, dore bibiri hakuno babahize bari kurya selfie. Chérie, reka nzakujyana kujya kureba Cristiano, sibyo? Kubera ko usigaye usa na Beyonce. Jeje umutekano. Uri umukobwa, iyo muri kumwe umubwira amagambo meza, niwe wa mbere. Urasa na byinshi, mukobwa wanjye. Turi ikipe. Ngabo kurikira. Ibyo byo kuvuga se umutekano n'uwanjye njyenyine se ntitwajya turi ikipe? Ubwo se ndasubira mu rugo ndi jyenyine? Nuko dore abana biberemo. Chérie, mana yanjye, icyakubwira iki se, mana yanjye? Mbega utangiye no gukonja, chérie, utangiye gukonja, chérie. Oya chérie, ndagupfumbata, humura. Ishyamba turimo nyamara ntabwo tuzi ngo ibirimo ngo ni ibiki. Aya basi ngo mana yanjye, icyakubwira iki se, icyakubwira? Reka twifotore, chérie, reka turye ka selfie. W'ishyamba. Tuzabwira abantu ko twatembereye amashyamba yo muri Karahari, tuzabwira abantu ko twatembereye amashyamba yo muri Karahari. Ya, kurikira ngaho ka selfie, turabanza turakarya. We tujya gutembera, njya gushaka bagenzi bacu, kamanze mbahige kandi kamana. Uravuga aho bagiye. Uraza kubatubwira ukagira ngo ntibabacitse bari kumwe hariya, kubera mugenzi wabo batinya imbwa ditogisi. None nawe nimba nibeshye bamusize inyuma tu. Do network zabuze. Oho, alo, kumbe dore hakuno. Iri shyamba sha ewa. Ah, iri shyamba reka nyenzarirahira. Umva sha, rwose nzabwira abasenya bw'ubu kuko ari ahantu natembereye. Twageze. Ngayi yebawe. Baguhakana. Yebawe. Nyabarongo se basi byibuze ujye wiga uyikwiteberaho. Chérie, nzakujya, wumva eshanu azamujyana, wumva eshanu azamujyana muri Nyabarongo ngo agende ajye kwitembereraho. Ikigabo kiraha aba ni nk'aba bana bavuga ati: "Chérie, urashaka ko nkujyana kuri piscine?" "Reka, reka, reka." Ati: "Ntabwo ibase ya bibiri ukayicaramo ukarya ubuzima, ukarya isi." Yaya basi, reka turore, baracyegera imbere. Ubonye. Baracyegera imbere, ni porampora gusa. Ditogisi we, ditogisi. Mwa bagabo. Mwene budu. Ishyamba ngira ishyamba. Ariko iri shyamba nyamara iri shyamba, ishyamba ryabaye ishyamba. Mba ni ukuri njye ntaritinya. Nyamara ishyamba ryabaye ishyamba. Ubu se Oho. Numvise igiti kijyana numve. Aba bari ku bwoba bwawe n'ubundi turabumenyereye. Nyamara iri shyamba rifite ba nyiraryo, banze kubyumva. Abana mwishe njye nabiguze. Sinababwiye ko babariye bo igikapu? Babishe. Ka gakapu gatoya. Kuba babishe. Ntibatangiye kubarya. Kuba babishe njye. Nyamara bashobora kuba babariye. Nababwira ariko. Oho. Aya ni andi makuru, aya ni Kandi uwo bayoboye ni Veni, umwuzukuru wa 40 se Higiro Senyundo Jean Damascene, ngo uw'imbere Kamanayi. Nyamara barimo gushakisha, dore ahantu baherereye. Urakonje kabisa, ikigaragara. Shashi byatari. Natangiye gushisha. Ihere. Twara. Hewe ishyamba rikonja, mana yanjye, cyakubwira hefu we, hewe ishyamba. Ore tu. Mfashije iki? Ako kanya. Kiki kagufashe riri, kagufashe riri. Ya. Ako kanya. Be. Nta kintu wumva buriya? Sinaguha ikipe nanjye nambaye agapira gusa. Nta kintu wumvishije? Nyine urebye na Kandi bari muri bebe sushu, bebe mutima. Twahuriye mu Chérie, nawe uri mwiza ariko urasa nka nyogokuru wawe. Nta n'ibika. Mana yanjye, nawe ariko mana imbega umutoma urwaye mbagwe. Uratangaza. Sigire tu. Umutoma wawe urwaye mbagwe. Byose. Chérie, reka nzakugabira no kwa Rubangara hose nzahaguha. Iyo kumwe n'umukobwa nta kintu na kimwe utamugabira, na ya wita papa yasize nzayiguha. None nageze mu ishyamba. Batembereye amashyamba. Se. Nyamara aya mashyamba, ikintu twabonye ni kimwe: aya mashyamba aragenda, aya mashyamba aravuga, aya mashyamba arabona, Go. kandi amashyamba afite ba nyirayo. Nashatse gufata Utanapfushije. Baza ngo Aya basi, reka turore. bakureka. Ni porampora bucece, iracyari abasangwa butaka nk'uko bisanzwe, muri kumwe na Vigero Robert ndabakunda ndetse na Nikama Kawa. Iyi ni episode ya mbere. Tawukani. Turimo turareba. Erega iri shyamba narigezemo igihe kinini. Okay, thank you. Iri shyamba rigana rigenze igihe kinini, chérie. Aya ni ayandi makuru. Bigaragare ko banyuze hano. Nyamara n'aha baciye. Tujye kubashaka. Reka tubahige ntabwo wowe watuje, ariko mwana tugasonga mbere, tuze ugabanye imizozo, turakomeza. Dore hakuno sasa. Hari uwakuyemo nsigarana wa mwenda witwa ngo nkurikira nkwasi, nkurikira nkwasi cyangwa se wamenera bufu. Kumbe ahantu arimo aragenda agana hano hari abapushayi bahari babasanga butaka bari ahangaha, bafite ikibazo cy'uko amashyamba yabo ashobora kuba ari abamadiyoni baba bayinjiriye, bafite ikibazo. Kome bageze ahangaha babona oya, oya, oya. Uyu ate aturuka hera? Uyu mwana ko ari mwiza ra, terura tumujyane, terura umushenje tumujyane, terura umushenje. Kandi barimo kuvuga ikirimana, ntabwo babasha kucyumva. Terura umushenje tumujyane. Ubonye ibintu bikoreye? Dore uri inyuma, ibintu yikoreye. Terura umushenje tumujyane. Uwa mbere baramujyanye, uwa mbere baramujyanye. Aba network barazibonye. Ah, chérie, utangiye kunca inyuma kandi turi mu ishyamba. Chérie, baramuhamagaye. Ubu nangiye kwitaba iki? Telefone. Mugeremo kujya kwitaba telefone, uyu bamupfutse umunwa ntamubonye. Yanjye hano kabisa. Ntabwo abonye mugenzi we ko bamutambikanye. Oho. Mugenzi we baramujyanye. Amashyamba araha, amashyamba nakubwiye, my friend, araha. Abagabo bayakandagiye baragenda, Gitogesi ari inyuma. Gitogesi ifite ikibazo cy'ubwoba. Bandi bandi. Ni abantu. Yewe, hari abantu mbonye. Bagiye. Batera mugenzi wacu. Baciye hese kandi sinzi ahantu baciye. Hari abantu babonye batwaye mugenzi wabo kandi bambaye imyenda yindi itandukanye n'aba ngaba bambaye. Bageze aha, bageze ubugabo buritakuma. Bageze ubugabo buritakuma. Abagabo ni ab'aka gace, abagabo ni abo tuduce mwe basi ngabo. Ikibazo, ibirimi bavuga biratandukanye. Nibavuga Igishinwa, niba ari Ikinyakoreya. Umwe baramwashije, uwa mbere baramwashije, uwa mbere. Abacitse, abacitse. Ko bacitse amata yeye. Undi baramufata. Bwanarangiye neza, apfuye, apfuye. Gushaka uriya ugiye. Ayiwe, mwese aba bana bo sha, haguruka sha, haguruka, haguruka sha. Umukobwa kumuhagurutsa hakuno wapi? Kumbe hakuno hari uwacitse. Twatewe, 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 twinjirwa mu ishyamba, twatewe rwose. Ni muswabare, ni muswabare. Turashaka izindi mbaraga do zihagije. Nyagasani dutabare. Uyu ni nyagasani wabo. Bafite umubaya hakuno yatangiye guhamagara abakurambere b'iwabo, yaje kwaka izindi mbaraga nyagasani. Oho. Ariko se wumvishije ikirimi? Wumvishije ikirimi? Uretse wumva ikirimi, ikirimi kiri, uretse wumva ikirimi, wumva ikirimi, wumva ikirimi, wumva ikirimi. Ni muswabari, ni muswabari. Dukeneye izindi mbaraga rwose zihagije, nyagasani, baduteye. Urumva ikirimi? Yewega, yewega, wumvishije ikirimi kiri hano? Indimi ziragura mwuka byarama, kandi bafite ku bikurambere by'iwabo. Abashenje baduteshe, baraduteye, nta n'isoni bafite. Nanjye nkakubwira nti ntuzacikwe n'igice cya kabiri cya Abasangwa Butaka, kandi nkababwira nti ndabakunda ndetse na kama kawaida, gucikwa ni igihombo. Ni Video Robert nk'uko bisanzwe, ndabakunda ndetse na ni kama kawa. Biracyari Abasangwa ki ntabwo ngo filime.